igitondo cyiza igitondo cy'umugisha mwese mu duteze yombi imuri mu bice bitandukanye abaherereye mu gihugu abaherereye hanze y'igihugu mu karere ka afurika ibiyaga bigari abaherereye muri afurika muri rusange ndetse no hanze y'afurika mwese turabasuje kandi tubateye ijambo mwe mu dukurikiranye rero mu masaha mu gitondo mu masaha agiye atandukanye biza guterwa n'ingengabe yawe uko ihagaze ni amasangingo amategeko ya gmt reka tubasuze kandi tubatere yambo ntacyo bitwaye kuba nakubwirane imugoroba myiza ntacyo bitwaye kuba ni igitondo kiza ariko ubu tuvugana twere mu masaha ya mu gitondo reka rero mbasuze ari nako ninja mu kigano nk'ibisanzwe ngo ube wumva mikoro amazina yanjye ni komusa urugendo rwacu turukomereje cyangwa se twongere kurusuhukurira mu burasirazuba bwa repurikade kongo mu naraki 'amjyaruguru ni muri teritwari yamasisimirwano ikomeye cyane yari yarimaze amasaha make yumvikana muriibi bice ngo yaje kuba ihagarara hagaragara agahenge ahagahai mubice bya sake muri ya teritwai yamasisi habaeagahenge k'imirwano ariko abaturage hari ribyo basabye guverinoma ndetse n'imitwe yitwaje intwaro igaragara muri ibibice ibibyose tuabimuzinimu zing imuh mu mui wagoma ubwicanyibwo ntao bushobora kuba bwasiba hari abagizweo n'ibikorwa by'urugomo habayo kurasana bamwe haba mu baturage baratangaza ko akabaarikiikuaiakomeje kubashengura imitima kiyongera uh, ku, kuba baravuye mu biturage byabo aho kbugarijwe n'ubukene bukomeye cyane umwe mu basore rero akaba yitabye imana yaguye mu bitaro bya cbc indosho uraza kumenya icyabiteye ndetse naho ibikorwa by'ubugizi bwanabi ngo byaje kuba bibera byamuhitanye muri aya makuru turerekeza ibutembo hari imyigaragambyo idasanzwe ndetse na beni ese ibi bihatse ki kiri nyuma y'imyigaragambyo iri kubera hangaha butembo yafunze ibintu byose ibikorwa by'ubucuruzi imihanda amashuri ibitaro gahunda za leta ndetse n'ibindi bii bitandukanye ingendo byose bikaba byafunze imyigaragambyo uraza kuba wayisobanukirwa n'ibindi byose muri rusange urabimenya ibyo m imaze iminsi ikorera ihuriro ry'igisirikare cya leta aeplikademokarasi ya kongo frdc byose kusezeranye ko uravaha ngaha ubyumvishe reka rero duhere ku makuru ari kuvugwa amagingaya ngaha cyangwa se bimwe mu byo turi kwakira biri guturuka ahitwa sake ni sake ni centre y'ubucuruzi niumuji w'ubucuruzi ariko wadindijwe n'intambara ihuza m23 ndetse n'ihuro ry'igisirikare cyareta leta ya rekademokrasi yakongo frds ubu tuvugana rero aya makuru araturuka mirometero byibuza bibiri uvuye ahitwa mu muji wa sake indani nahitwa rutoboko neza, neza ahari hario se amasaha makeya cyangwa se ahaje kuba imirwano ikomeye yaje guhuza vdp wazarendo ndetse na m23 ubu rero ahagaha ni mu binometero bibiri eh, kuri bitatu uvuye ahitwa sake hongiye kugaragara agahenge k'imirwano ni nyuma y'amasaha menshi habera icitwa eh, urugamba rukomeye cyane huzaga m23 urugamba rwaseze m23 inambuye ihuro ry'igisirikare cy'areta zimwe mu mbunda ikomeye cyane ubu amakuru atugeraho ngo ni uko hari ituze rikomeye cyane nyuma y'imirwani iteye ubwoba yari yahabaye ubu rero faru ndetse n'ihuriro ryabo ribarizwamo wazalindo nyuma yo gukozanyeho bikomeye cyane na emventura mu bice bya rutoboko muri metero nka bibiri uvuye isake amakuru yizewe neza neza turukinda ni nuko hari amahoro ni muri gurupe ya komuranza ngo haje kuba hasa nk'aho haba agahenge k'imirwano kuva ku mugoroba wa tariki cumi n'eshanu uh, zishyira kuri tariki ya cumi n'esheshatu hari agahenge ndetse n'ahitwa buhunde hose ni muri kivu y'amajyaruguru nk'uko abatuye aha muri ibi bice babitangaza ngo kuva kuwa mbere ushize byari ku itariki cumi n'enye mu masaha saa kumi n'imwe y'umugoroba hatangiye kugaragara agahenge ni nyuma y'uko hari hugarijwe n'imirwano mu masaha ya mu gitondo mu bice bibarizwamo cyangwa se bigenze u rwanda wa ku ruhande rwa rutobogo ngo haragerageza kuba habaho agahenge bitewe nuko M23 yabashe gusubira inyuma e, igumana ibice yariifite ireka kwinjira mu mujyi wa Sake ari bice kugira ngo uyo wakwisanga indani neza mu mujyi wa Sake mu mashyamba ya kimeza ndetse n'ibiti bitohagiye bitee mu mujyi wa Sake ngo hari hagiye humvikana guturika kwamasasu byatumye abatuye bari uh, bafite ubwoa uomey cyangwa se bari bagize igishyika ko imirwano ishobora kuba yamanuka ikabasanga muri uyu mujyi hari uwatanze ubutumwa ni uwitwa osiraridi Karumishi ni umwe mu batuye muri ibi bice yavuze ko hari ibyo abashije kubona ati muri iki gihe rwose haratuje inyeshyamba zagerageje gusohoka ndetse no gutera ahangaha zahagaritse imirwano hagati ya wasalendo faru ndetse n'ayo makumyabiri na gatatu ariko ni kwigwaho imirwano y'inyeshyamba ikomeje kutuzamya imyanya iberamo imirwano iracyahari turasaba impande zombi kuba zatanga agahenge byibuze ku masaha y'amanywa ibintu byatangajwe nouwitwa oswardi uyu musore akomeza avuga ko mu gace ka buhunde ngo basaba ubuyobozi bwaho ko ibikorwa by'ubugizi bwanabi bitemewe bityo bihungabanye umutekano w'abatuye uyu mujyi wa sake ndetse bikomeje kubajujubya ndetse ngo sake basirwa n'imirwano kurusha n'ahandi muri ya yamasisi yahamagare kandi abashinzwe kurinda umutekano ko bagomba gutanga ibishoboka byose cyangwa se bagomba gukora igishoboka cyose kugira ngo iki kibazo gikemuke ahangaha akavuga ko bikwiye ko imirwano ihagarikwa burundu dore ko ibimodoka modoka by'ahangaha byagiye bigwa mu mihanda cyangwa se n'amasasu yagiye afunga imihanda saa kemasisi masisi bikavuga ko iihanda i itandukanye kuba kubawhayura biba bitoroshye cyane bitewe ko haba hagati ya koalisiyo ya frdc n'umutwe wa M23 nkuko uyu utuye muri bice cyangwa se uyu ubarizwa ahangaha hakomeje kumvikana imirwano ariko nyuma na nyuma hakaza kubaho agahenge yaje abisobanura mu cyangwa se bigera kuri bitatu nkeya uvuye neza neza niho uyu nguyu watangaje amakuru yavugaga urumva ko igisa n'agahenge cyo cyasaga nk'icyagarutse ariko ngo nubwo bimeze gutyo hari amakuru yaje kumenyekana ko e, e, koarisiyo cyangwa se ihuriro ry'igisirikare cya leta ya repubulika demokarasi ya kongo fardec nubwo ryagerageje gutuza uh, uh, kugaba ibitero ku mutwe wa em makumyabiri na gatatu ngo ikiriho mwabantu umwe ari uko bari gukora diployment y'ibikoresho ndetse n'abasirikare ahangaha muri ibi bice ngo isaha iyo yose urugamba rushobora kubyuka hagati y'uyu mutwe wa m m na gt ndetse n'irihuro ry'igisirikare cya leta ya repubulika demokirasi ya kongo faridec ndetse ngo noneho imirwano ishobora kuba ishobora kuba yaba ikibazo gikomeye cyane ishobora kuba yaba indi yindi kuko ngo byaza guteza n'amakuba mu gihe bititondewe mu yandi makuru reka twerekeze igoma haravuga inkuru y'insia umugongo ni inkuru yababaje abatari bakeya uyu mujyi wa goma wakunze kwibasirwa n'imirwano ikakaye ni umuji wa goma wakunze kwibasirwa n'urugomo nimvuga imirwano wumve gusubiranamo hagati y'ineshyamba za wazarendo zagiye zikigira amabandi zigafatanye na ziga bamwe mu basirikare n'ubundi ba fardec ariko ugasanga hari, hari bamwe badateshuka cyangwa se bari mu burinzi bakaza gukozanyaho ibi rero bigenda bitera ibibazo bikomeye cyane cyanedi nabandi basigarar bikorwa bigira ingaruka ku batuye uyu mujyi abana bakiri batoya b'abasore bakomeje kubigenderamo abacuruzi bakomeje kubigenderamo hari inkuru rero yamaze kuba yamenyekana ngo ni umuhungu ukiri mutoya wari utuye ahitwa ndosho yaje kuba araswa mu ijoro apfira mu bitaro bya cibci e ndosho mu gitondo cyo kwa kabiri tariki cumi n'eshanu kwakira yari yerekejweyo uh, kuko yari yakomeretse kugira ngo ahabwe ubuvuzi yitabweho ariko birangira ashizemo umwuka bitewe n'ukuntu yari yakomeretse abaturage rero mu kababaro kenshi ndetse n'agahinda gakomeye cyane barasaba ko hagira igikorwa iri niihuriro ry'urubyiruko rihereye muri komine ya karisimbi ahabereye ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi mu magambo akomeye uh, yiganjemo rwose umujinya bagize bati abadepite twatoye ahangaha mu mujyi wa goma nta kintu bamaze aba badepite bakwiye kuba bakurwaho mu gihe batarimo gukora ibishoboka byose kugira ngo urugendo rw'amahoro rwatange aha ngaha rushyigikirwe ibikorwa nk'ibi ngibi bihagarikwe baravuga ko babuze umwe mu rubyiruko cyangwa se babuze umwe muri bagenzi umwe muri bagenzi babo aho yarashwe akaza kuba araswa rwose akaza kwitaba imana ubwagezwaga mu bitaro byangwa se ibisindosho akanama k'urubyiruko kateranye rero ngo kakomeje kwamagana byimaze ibikorwa by'umutekano muke uri kugaragara cyangwa se uri kurangwa mu mujyi wa goma ibi bikaba byavuzwe n'uwitwa claude rugo ni uhagarariye cyangwa se wavuze mu ijwi ry’urubyiruko rubyiruko muri ndosho. yatangaje ko mu gihe nta gikozwe bishoboka ko haba izindi ngaruka zikomeye kandi nabo bashaka gutangira kwirwanaho ubwo bivuze ko harimo nko kubura intwaro ndetse bishobora kubangamira bikomeye cyane umutekano n'ubundi wari usanzwe warazambye aha ngaha kubera umutekano w'umujyi wa goma usanzwe ari nta kigenda inama y'urubyiruko irasaba ko abayobozi ba kicasa batabara haba harimo kongerwa imbaraga zikongerwa haba harimo kuzana abasirikare bakazanwa ati twamagane guceceka ko abadepite bose b'igihugu batowe ntago mbere y'umutekano muke ugenda wiyongera abaturage barimo barimo mu bihe bitoroshye mu gihe abadepite bitwa ko batowe bimereye neza bigaramiye guceceka ikinshasa turabirambiwe nk'uko uhagarariye uru rubyiruko abitangaza ngo ntibyemewe kuvuga ko ari uri depite w'igihugu watowe nyamara ureberera ubwicanyi buri gukorwa mu mujyi wa goma urebera gutotezwa ureberera kuraswa kw'abantu kwa hato na hato ureberera ibikorwa bitari by'indahemuka biri gukorwa aha ngaha muri uyu mujyi nubwo bimeze bityo rero nubwo mwumva ukwerekana ko bwa nabi ntabigukomeje turerekeza butembo naho ho ntabwo byoroshye ni butembo rero ni umwe mu mijyi ikomeye ahangaha muri teritwari ya rubelo ni umwe mu mijyi ihanzwe amaso bikomeye ko ushobora kuzabiramo intambara y'amagasa izahuza emu makumyabiri na gatatu ndetse n'ihuriro ry'igisirikare cya leta repubulika demokarasi ya kongo ariko ibi byose bikaba bivuga ko byatambamiwe n'ingabo za uganda zazanwa ahangaha zivanwe ibeni zije kurinda uyu mujyi ku bufatanye na ifarise bigakoma mu nkokora abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu ubu rero hari amakuru yaturutse beni yewe na butembo ni uko ni ibikorwa by'imyiyereko ariko imyiyereko y'umujinya cyangwa se ibizwi nk'imyigaragambyo byabereye ahangaha ni imyigaragambyo yaje kuba cyangwa se yaje gutangira mu gitondo cyo kuwa kabiri tariki cumi n'eshanu kwakira ni ku munsi w'ejo aha butembo yewe na beni ni urugendo rwari urugendo rwo kuva butembo ndetse bajya benin muri kivu ya majyaruguru ni mu bwa kivuyamajyaruguruni muburasiazuba bwaeadaog esebiaza kugarukira hehe ibikorwa byinshi rero byagiye bihagarara nyuma y'imyigaragambyo aho uyu munsi wa 15 ukwezi kwezikwakia waje kuba ngaha muri bibice ibihumbi nibihumbi by'abaturage e, baje gukomeza abasakuza batera ijwi ryabo bavuga ko barambiwe ibikorwa biri gukorwa hangaha ninyeshyamba za adf nkuko imaze kumara abantu adf yisha abantu benshi cyane mu turere twa benirubero ndetse na ituri ngo barasaba ko FARDC muri rusange na kinsasa bagira icyo bakora bagahagarika ibi bikorwa by'ubugezi bwa nabi biberahangaha iyi ni gahunda yo guhuza imiryango ngo itegamiye kuri leta imbaraga z'abagore nimi, ndetse e, n'imigenderere yaben'igihugu muri utwo turere uturere twibasiwe cyane n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bya ediyefu ni urugendo rw'amahoro cyangwa se ni urugendo rwakozwe mu mahoro ruva ahitwa karinivari rwerekeza ahitwa ngadi ni kuri stade ya ngadi niho urugendo rwerekeje ni ahaherutse kubera ubwicanyi ndetse bwasize abahatuye benshi bagize ubwoba bukomeye cyane ni ibikorwa na edf ni umwe mu mitwe ijengereje uburasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ukaba umwe mu mitwe iri guhitana abantu benshi cyane ba repubulika demokarasi ya kongo umuyobozi w'akarere ka Beni komiseri mukuru nyofondo te kodare jacobo umwepisikopi wa diyoseze ya anjyilikani ya Beni aba abadepite bamwe barimo n'umuyobozi watowe muri iyi ntara ahangaha uh, uh, mafungura ndetse n'abaharanira imitwe yabeneigihugu ndetse n'abayoboke ba societe civile bose bitabiriye ibi bikorwa byo kwigaragambya bamagana ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikorwa n'umutwe wa adf ugizwe n'abaturuka mu gihugu cya uganda ndetse n'a muri repubulika demokarasi ya congo ariko ukora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi uyu mutwe wa mventura ukomeje kukubita faride n’abambari bayo ndetse wemeza ko urwana kandi ukarwana kinyamwuga uyu mutwe uracyashimangira ko igituma winjira mu mirwano ari uko ubagabwaho ibitero n'irihuriro ry'igisirikare cya leta ya repubulika y'u demokarasi ya kongo kandi ko badashobora kubyihanganira mu gihe babona ko bagabweho igitero emuventura ikunze gushimangira ko intwaro nyinshi ikoresha izambura faru ndetse mu bihe bitandukanye bagiye berekana intwaro babaga bambuye iri huriro ry'igisirikare cya leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo zirimo imbunda zisanzwe izira saba isasi ziremereye ndetse n'izindi zigiye zitandukanye uyu mutwe wagaragaje abarwanyi bawo wagiye rwose uha imyitozo ikarishye batuma ugera kuri ibi byose ni mu gihe hari matekwa zirimo nk'izi abarundi matekwa za wazarendo bagenda bafata zimwe muri izi ntwaro rero ngo ko zambue abarimo FDL na waarendo umutwe wa m3 agaragaje intwaro nyinshi uheruka kwambura abasirikare ba n'inyeshyamba bakorana zirimo fdl wrendo mayimayi ndetse na uh, CMS nyuma yo kuba kubita inchuro bagakizwa n'amaguru uyu mutwe wa m23 ukomeje n'abamba gukubitasyo ndetse wemeza ko utazigera uhagarara mu utazigerauhagarara muihihuro risirae leta ya repubulika y'idemikarasa ya kongo irushaho kubagabaho ibitero emuventura ikunze gushimangira ko intwaro nyinshi ikoresha mu by'ukuri ari izikura mu biganza by'iyi koalisiyo uyu mutwe wagaragaje abarwanyi bawo bafite izindi ntwaro cyangwa se wamuriki gitangazamakuru ko abarwanyi bawo bafite izindi ntwaro izo ntwaro rero nahandi bazikuye naho baziguze n'intwaro berutse kwambura fardese mu mirwano iherutse kubahuza muri teritwari ya masisi aho bambuye ni n'imitwe irimo fdrmamai ndetse n'abacancu b'abarusiya baherutse kwinjira mu rugamba yewe hiyongeraho n'abitwa sadek abangaba bakaba bambuwe ntwaro mu mashusho yashyizwe hanze n'uyu mutwe hagaragaramo M23 bikoreye imbunda zirimo izisanzwe zizwi mu rugamba za ak47 ndetse n'izirasa amabombe zizwi nka rpg izi zombi cyangwa se izi zose akaba ari intwaro m 23 yabashije kwambura ihuriro ry'igisirikare cya leta ya republika demokrasi ya kongo frdc urumva ko rero ibi bitero kuba byagabwe ku birindo bya m 23 biha akenshi amahirwe uyu mutwe kuba wafata intwaro zikaba n'ubundi zimwe muri technique zikomeye cyane zijye zifashishwa n'imitwe inyeshyamba si m23 gusa n'ahandi hose ku isi usanga inyeshyamba zikoresha si ubu buryo kugira ngo zibashe kuba zabona ibikoresho mu mashusho rero yashyizwe hanze n'uyu mutwe hagaragaramo abarwanyi ba m23 bafite imbunda zirimo zizwi zikunze gukoreshwa mu rugamba cyane hangaha abe waslnd frdc abe fdrr ababarundi ab'abacancuro abe nasadeke Monisco bakunze bose gukoresha cyangwa se bahuriza ku mbunda yitwa ak47 izi zafashwa ari na nyinshi harimo pg intwaro zafashwe zirimo izo mu bwoko bwa mota 660mm ni imbunda zafashwe rwose na emu makumyabiri na gatatu harimo arapiji harimo mashini gani ni umurundo ukomeye cyane waza ekayi fotis reveni wagaragaye imbunda emu makumyabiri na gatatu yibitseho zigiye kuba noneho zabafasha kongera gusubirana irihuriro ry'igisirikare cya leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo mu bice baba baje baturutsemo amwe muri aba barwanyi bamwe muri aba barwanyi bagira bati ni bamwe mu barwanyi baturutse hanze muri ibyo bitero bateye byose bari barimo murabona arapiji murabona mota nshya iyi guverinoma yacu sinzi ko iyi ntambaro abarwanya bazayitsinda kuko dukomeje kubambura ibikoresho ni ibikoresho dukomeje kwibikaho umwe muri aba barwanyi ba emuventura ari nawe waje kubafata aya mashusho yongeye kumvikana inyuma mu majwi yavugaga aburira aburira abo bahanganye ndetse ababwira ko mu by'ukuri ibintu byo gukomeza kubashotora ibintu byo gukomeza bagabaho ibitero bataza no kubihanganira biraza kurenga gufata intwaro bize kugera no kujya babafata n'ubundi mateka abashatse kunanirana murabizi urusasuro barugomba gukora nimugakine n'inyeshyamba hari aho bigera ubuzima bw'ishyamba bugakora m23 ivuga ko ubwo yagabwagaho igitero na far dec n'abo bafatanyije barimo wa, uh, wazarendo uh, birwanyeho babasubiza inyuma babambura izo ntwaro berekanye bongeraho ko uh, bajya uh, bavuga byinshi bitiye bitandukanye bakabigira nayo ariko izi ngabo za leta zikwi kuba zakwitonda kuko m 23 kuri uyu munsi irakarishye m 23 yiteguye insinzi mu minsi ishize nibwo emuventura bavuze ko intwaro zose bakoresha batazihabwa n'amahanga cyangwa se badafite ahandi bazikura usibye kuzambura ihuriro ry'igisirikare cya leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo imirwano nta yindi yumvikanyemo mo ibingibi cyangwa se yabayeho ko emu makumyabiri na gatatu yaje kuba ihafatira intwaro ni imirwano yaje guhuza uyu mutwe w'igisirikare cya leta ya repubulika ya demokarasi ya kongo witwa wazalendo efudereri ndetse harimo ngo n'abasirikare bafadese ni ibitero bari bagabye hangaha muri teritwe yamasisi ku birindiro bya m na gatatu aho, aho mu midugudu yahitwa akashuga ni mu gace ka mweso ahitwa bashari muri bashari mukoto mu iri teritwari amasisi niho ibi byabereye ni imirwano rero yanasize mu by'ukuri igenda isatiri bice byo muri teritwari ya rucuru hari umuhanda waje gusa nkaho ufungwa ariko m 23 ngo mu byo yarwaniriye arimo gufungura uyu muhanda kuko wari wafunzwe n'abazarendo amakuru aturuka mu nzego z'umutekano muri kera gace avuga ko ku isaha sa kumi na sa kumi za mu gitondo aribwo hari humvikanye amasasu amasasu yaje kugira mu masaha n'imugoroba kuko ari imirwani itari yoroshye n'ubwo bigaragara ko n'ubundi m 23 t uh, yongeye kwegukana insinzi iyi mirwani rero ikaba yahagaritse ibikorwa bijyanye n'ubukungu muri ako karee bituma abaturage benshi bahungira mu tundi turere cyangwa se mu duce gusa uh, kugeza ubu ku mpande zari zihanganye ntabwo mu by'ukuri ababa baguye muri iyi mirwano cyangwa se abo iyi mirwano yahitanye ntabwo bamenyekanye bo nta mibare yigeze ijya hanze abe uruhande rwa koaliso ya frdc ndetse n'uruhande uh, rwa m k na nago ntabwo bigeze batangaza ababa baguye muri iyi mirwano reka rero dukomeze nandi makuru nkubwire ko ikitwa cpi ngo igiye gusubukura iperereza byose bikorerwa ahangaha muri kongo si mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ariko by'umwihariko niho n'ahandi hose urukiko mpuzamahanga mpanabyaha cpi ngo rugiye kongera gukora iperereza ku byaha bitandukanye byakorewe muri repubulika ya demokarasi ya kongo umucamanza mukuru cpi Uh, karim kana yavuze ko iperereza rigiye gukorwa kuri kongo rizibanda hanini ku mabi bikekwa ko yakorewe mu ntarakivu kuva mu bb kumyabr na, na kabiri uh, karim Kana avuga ko ibyaha byose byakorewe muri iyo ntara birimo ibyaha by'intambara by'indenga kamere yavuze kandi ko iryo perereza rizerekana uruhare rw'abantu batandukanye uh, bakekwaho ibyo byaha ja, by'intambara uyu muyobozi muri cpi akomeza asobanura ko intambara iri muri kongo ifite imizi kuva mu CPI yatangiraga gukora iperereza kuri iki gihugu ikiuguiierereza ryo uh, muri kongo ngo rigiye gukorwa nyuma yuko muri gicurasi ymkmii 2 Kongo yasabye ko haba iperereza ryimbitse cyo iki gihugu ubujura mu bwenge n'abasirikare n'umutwe wa ryimbisekuuueeabsiika wandaume wam3usi b biro uh, mu byatangajwe n'ibiro ntara'makuru byabongereza reiters uh, muri raporo bashikirijwe na Republica demokarasi ya congo u rwanda rwahakanye uh, ko rudakorana na m 23 nk'uko leta ya kongo iba irushinja ndetse emuventura ihakana ibyo iregwa by'ubujura ubwo madamu bintu bw'intuwikweta yari niyo ruke yatangarije abari bitabira akanama k'umuryango w'abibumbye k'umutwe wa emuventura winjiza akayabo k'amamiliyoni ukura mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu bice yagiye ifata gusa uyu mutwe wanyemoje amakuru uvuga ko kongo ari igihugu cyabo rero ko nta muntu wasohora ibye nubwo kandi igihugu cya congo gishinja ibyo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bo bavuga ko impamvu intambara itararangira ari uko bamwe mu bayobozi bakuru ndetse n'abasirikare b'icyo gihugu babifitemo inyungu ndetse ushaka gusanga n'umukuru w'igihugu antoine felix seced curombo n'ubundi nawe abifitemo akaboko mu yandi makuru rero nakubwira ku biri kuvugwa ahangaha muri raporo zigiye zitandukanye cyitwa mcf muri repubulika ya demokarasi ya congo bagaragaje umubare w'abagore n'abakobwa bafashe ku ngufu isi yose igwa mu kantu bitewe n'uburyo bangana umuryango w'abaganga batagira umupaka bav, uh, ni Medicine san frontier bavuga ko bahangayikishijwe n'ibikorwa byo gusambanya ku ngufu abagore n'abakobwa muri republikademokrasi ya congo uyu muryango ukabavuze ko abagera ku 2025 bafashwe ku ngufu ni raporo igaragaza ko ibikorwa byo guhohotera abagore n'abakobwa bigenda byiyongera umunsi ku wundi iyi raporo y'abaganga batagira umupaka bakorera muri republika ya democarasi ya congo igaragaza ko ari yo mu mwaka ushize wa bibiri na makumyabiri na gatatu niavuga ko muri uwo mwaka bakiriye abagore n'abakobwa bafashwe ku ngufu makumyabiri na bitanu byose uyu mubare ukaba warazamutse bitewe n'uko mu mwaka w2 ndetse nibihumbi na rimwe bari bakiriye abagore nabakobwa uh, bagaragaza, uh, ba, bagaragaza ko gufatwa ku ngufu kwiyongereye cyane abagera ku bihumbicumi bose imibare mibare ni y'abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu mu narakivu y'amajyaruguru y'amajyepfo minema ituri kasayi ndetse nhagati eh, ko biri muri raporo yashyizwe hanze tariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa cyenda uyu mwaka w'ibihumbi bibiri makumya 2 na kane umuyobozi ushinzwe ibikorwa mu muryango w'abaganga batagira umupaka williamu eh, henekin yatangaje ko umubare w'abagore n'abakobwa bafashwe ku ngufu bawumenye bashingiye kubabagana bivuze ko hari n'abashaka kuba baragize ubwoba batabaruwe yagize ati ibi byose biterwa n'intambara zidashira aha mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ahaboneka imitwe myinshi itwaje imbunda ikoresha umutungo kamere uhaboneka yakomeje ati aba bagore n'abakobwa batugeraho bafashwe ku ngufu bagiye mu mirima guhinga bagahura n'abagabo b'abarwanyi bitwaje imbunda ariko nitwakwirengagiza nanone impunzi ziri mu nkambi zahunze intambara zahunze intambara mu nkengero z'umujyi wa goma avuga ko uretse abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu bagiye gushaka inkwi zo gucana abari mu nkambi bajya gushaka ibyo kubatunga no gushaka imirimo ibabeshaho n'abari uko umubare w'abagore bafatwa ku ngufu muri repubulika ya demokarasi ya kongo ukomeza kuzamuka uko bwije n'uko bukeye uyu muyobozi w'uriyamu avuga ko n'ubwo umubare w'abagore n'abakobwa bafatwa ku ngufu ari munini ngo benshi ntibashobora no guhabwa ubutabera bitewe n'aho bari ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku bana unicef ritangaza ko abagore n'abakobwa bagera kuri miliyoni magana atatu mirongo irindwi bahohoterwa mu bwana bwabo raporo yatangajwe tariki ya cumi ukwakira igaragaza ko umukobwa umwe mu baku umukobwa umunani aba n'ibikorwa byo gufata gufatwa ku ngufu atarageza imyaka cumi n'umunani iyi raporo ivuga ko umukobwa umwe muri aba bakorerwa ihohoterwa aba atarageza imyaka cumi n'umunani nk'uko amakuru yagiye abitangaza cyangwa se nk'uko iyi raporo igenda ibivuga ndera andi makuru akomeye cyane yari amaze kuba yatugeraho ari kuvugwa mu mujyi wa Goma, ni umujyi w'ubucuruzi ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro bwahombye miliyoni zirenga eshanu z'amadolari y'amerika bikaba byaradindije ubukungu muri iyo ntara nk'uko ibitangazwa na guverineri w'intara kivu y'amajyaruguru inarakivu y'amajyaruguru yatakaje miliyoni zisaga eshau nbice itatu z'amadolari yamanyamerika mu bucukuzi bw'amabuye yagaciro kuva mu mwaka w2uez24 witwa eneral maj piteaciri mwami nkuba ni guverineri winaraivu y'amajyaruguru ibitangaje ya kuwametarkkaka24 ubo yatangizag ku nso ye mbere umunsi wamabuye y'agaciro muri goma iri huriro rihuza abacuruzi n'abacukuzi bagera ku ijana bakorera muri iyo ntara Kivu y'amajyaruguru abagize iri huriro bavuze ko imbogamizi bahura nazo bavuze ku mbogamizi bahura nazo guverineri avuga ko ategereje ibisubizo by'ibibazo bafite guverineri w'ingabo avuga ko igabanuka ry'umusanzu w'amabuye y'agaciro mu kigo cy'imisoro kiri mu majyaruguru ya kivu rigenda ryiyongera kubera urugomo n'intambara by'abitwaje intwaro gusa yizera ko azabona ibisubizo kuri iki kibazo ndetse gikomeje gutera inkeke gukusanya imisoro ku buso bw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro biri mu bubasha bwihariye bw'intara ariko kuva mu bihumbi bibiri na makumyabiri n'ine ikigega cya leta cy'intara ya kivu ya ruguru kimaze gutahaka cyangwa se guhomba amadolari angana na miliyoni eshanu n'ibihumbi magana atatu mirongo irindwi n'umunani niyo mpamvu ngo bakeneye gutegura ubu munsi w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu mujyi wa Goma perezida w'inama y'ubutegetsi mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro yavuze ko abakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bose bari kumwe na guverinoma ati bizaba ikibazo cyo kuzamura imyumvire yabo ku kubahiriza imisoro aha mu ntara uwitwa deputake kilipsine mindure mitono ati ku bijyanye n'uburenganzira bwo hejuru abakorera mu majyaruguru ya kivu abagera kuri mirongo inani bari ku rwego rwa kinshasa turimo gukangurira abantu ko bashobora kwishyura amafaranga y'intara yongeye ko ikibazo ikibazo gikomeye ari intambara mu burasirazuba bw'igihugu ati murabizi raporo y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri rubaya ntabwo byoroshye twageje icyifuzo cyacu muri minisiteri y'ubugenzuzi kugira ngo hatangazwe ahantu hacukurwa amabuye y'agaciro hakurikijwe amategeko agenga ubucukuzi muri aka gace ka rubaya uyu munsi w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri uyu mujyi wa goma ngo ubaye hagamije ubayeho ku bafatanye na guverinoma ya kivu y'amajyaruguru ukaba ugamije cyane cyane kugarura umutekano wo guteza imbere ubucukuzi bw'amabu y'agaciro ndetse no kuba bagarura ibyiringiro ahangaha muri iyi intara agace ka rubaya ni kamwe mu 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 kabitse umutungo kamere w'igihugu kakaba gafite ikirombe gikurwamo cyangwa se gikorerwamo ubucukuzi bwam y'agaciro gusa ubu kakaba karafashwe n'umutwe wa mvetr mu nambara uyu mutwe uhanganyemo n'ihuro ry'igisirikare cya leta ya kongo frds gufatwa kwa rubaya byakomye mu nkokora cyane bikomeye iriho ry'igisirikare cya leta republika demorasi ya kongo akaba ari nayo mpamvu abenshi bemeza ko ukugutangiza urugamba cyangwa se ukugusohokura inama ikomeye cyane yiga ku bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro byaba bishingiye kuri iki gikorwa cyangwa se byaba bifite aho bihuriye cyane no kuba amabuye agaciro ya rubaya e, guvernmaeademokrasi ya congo itakiyafiteho ububasha cyangwa se uburenganzira ibi rero ngo bishobora kuba byarabarakaje cyane mu kubona igihombo gikomeye muri kiri kubarirwa muri miliyoni eshanu z'amadolari zisaga bakaba ariyo mpamvu biyemeje ko bagye kuba bakora operasiyo cyangwa se batangiza gahunda zikomeye cyane zo kwisubiza ibibice bya rubaya bimaze iminsi bigenzurwa n'umutwe wa m23 dereko ngo isanduka yajyagamo imisoro imisoro yaturukaga ahangaha mu mabuye y'agaciro ngo isigaye noneho ijegajega isigayemo ubusa ibi rero bikaba igihombo gikomeye cyane bikaba umwaku ukomeye cyane ahangaha rwose kuri aba bagabo reka aya makuru kandi tunayakomereze ahangaha n'ubundi nanone ahavuzwe amakuru akomeye cyane ni muri teritwari ya masisi havuzwe ibintu bikomeye cyane hafi n'umujyi wa sacye ahitwa peyaje amakuru atugeraho aremeza ko bitari byoroshye kuri uyu munsi ngo ikiyitwa urugamba za Nyamugigima nyamugirimantago zari zoroshye cyane ni mu birometero bikeya ni mu birometero bikeya rwose ahangaha wazarendo na fadese ngo umutuzo ugereranyije muri saa nyuma y'amakimbirane hagati ya mventura fadese ndetse na wazarendo ni ukuvuga ngo icyitwa amahoro cyangwa se agahenge gasa n'akonje kugaragara ni nyuma y'uko ibisasu byaturikaga ni nyuma y'uko amabombe yaturikaga ubwo kwarugukozanyaho kwaruguhererekanya umuriro hagati ya m makumyabiri na gatatu na fadese ndetse na wazarendo ahangaha rero ngo haje kubaho ko mu by'ukuri hariho umutuzo noneho ibi byose rero ibi byose urabyumva ko ibintu biba birushaho gukomera ni ibice bigiye bitandukanye twagiye tunyuramo ni amwe mu makuru akomeye cyane twagiye tukugezaho ni byinshi tuba twagukurikiranyirize ni byinshi uba ugomba gukurikirana cyangwa se ugomba kumenya nta handi wabikorera usibye hano nk'uko uba wabyumvije reka mfatire umwanya ngo ushimire ube wabashije kubana natwe aho uherereye hose mu byo uri gukora byose ni iby'agaciro kuba uba wemeye kubana natwe ari nayo mpamvu rero tugufi gusaba niba utarakanda sabusikurayibe akaba ari inshuro ya mbere wari udukurikiranye kanda kuri iryo jambo ritukura sabusikurayibe cyangwa se sabone mu rurimi rw'igifaransa